Mahoro we! Mahoro! Mao! Uyu se ni ndurugu komangisa. Uratuje uraho. Uraho ni kera twabonana urahari. Ndahari amakuru se. Ni cyite cyubuzanye hano. Kuwaje hano urugukubiriza ni na Mahoro. Mahoro ari he? Mahoro ari mu gitari. Ari ari mu gikari ari inyuma se. Yego. Okay ubwo ni njye ndamuhasanga. None si ibyo ibyo yakuzanye nta wabimbira se. Wapi ntago nawe kubwira shani ibyo kubwira Mahoro. Kandi biri serious uko mbira ha yaba ari. Ari mu gikari musanze. Mugenda mu bivuga ari mu gikari. Urakoze urakoze. Buri gusi kora limboni. Hey, ngaho mbwira rero ko umaze igihe utaboneka ntuza kunsura nawe ni biki ukuzanye umunsi aha ndazaga ariko ngasanga nuriyo ujye ubutariyo sha ibinzanye nyine ni ibibazo mandi mfite ibibazo byinshi rega umuntu byusha cyakagira ibibazo aha kubyiwaza urumva ari ari kubaho eh kubyiwana ko rega usanga ari urwaye Ngombwira rero ibibazo mfite ibibazo dore maze iminsi nishyura arembye nimva dufite ufite dufaranga wenda igihumbi wanguza nkareba ko nakwishyura arembye ubwo se ngiye ko nta n'akazi ngira ubwo nabaye aha abakire nkamwe se mu buziki cya kubyibuha se kubyibuha ni ibibazo nyine ubwo se uragira ngo kubyibuha no gukira none se cya ubu uyu mafaranga ukumbye ngo gukuse Ntabwo nzayagumana singiye kuyatinda ubu nabwira ati amafaranga ari hafi ngo nzaba nkumenyesha igihe nzayabona ubuze nta sheri ufite rango be wamuhamagara kubwakubwira abasheri b'ubu ngubu ntayo mafaranga yarabuze no mu basheri nk'abagitabapfi shana tukiri inkumi natwe twajyaga menshi ubuze ujya kuba ko ntayo ufite Wow, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Tá, vamos lá. É, nem vamos ver, olha. Vamos lá.